Banyarwanda, Banyarwandakazi, batura Rwanda, nshuti z'u Rwanda. Umunsi mpuzamahanga w'ibidukikije wizihizwa ku rwego rw'isi tariki ya gatanu Kamena buri mwaka, washyizweho n'umuryango w'abibumbye mu mwaka w'1974. Uyu munsi ugamije ahanini gukangurira abatuye isi ibikorwa bijyanye no kubungabunga ibidukikije no guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka wa 2020 iragira iti "Igihe kirageze twite ku rusobe rw'ibinyabuzima." Iyi nsanganyamatsiko ifite ubutumwa bukangurira buri wese by'umwihariko buri muturarwanda ko agomba kuzirikana isano kamere afitanye n'ibidukikije, bityo arushaho kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima rubumbatiye amoko atandukanye y'inyamaswa n'ibimera dukesha ibidutunga, imiti twivuza, umwuka mwiza duhumeka tutabonera ikiguzi gikwiye. Urusobe rw'ibinyabuzima runyuranye ruri mu byanya bikomye, amapariki n'ibishanga, rusurwa na ba mukerarugendo bikagira uruhare rwiza mu iterambere ry'ubukungu. Mu Rwanda iyi nsanganyamatsiko "Igihe kirageze twite ku rusobe rw'ibinyabuzima" ijyanye n'icyerekezo 2050 u Rwanda rwihaye cyo kuba mu bihugu biteye imbere binyuze mu iterambere ritabangamiye ibidukikije kandi rifite ubudahangarwa ku ngaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Iyi nsanganyamatsiko ijyanye kandi n'intego z'iterambere rirambye SDGs na gahunda y'igihugu y'imyaka 7 yo kwihutisha iterambere NST1. Bityo iyangirika ry'umutungo kamere n'urusobe rw'ibinyabuzima bigira ingaruka zikomeye kandi zitubuza kugera ku ntego z'iterambere ry'ubukungu igihugu cyacu cyiyemeje. Icyorezo cya COVID-19 cyatugaragarije kandi ko twese twugarijwe hatitawe ku bukungu bw'umuntu cyangwa se aho atuye. Ibi rero biratwereka ko kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima byuzuzanya no guteza imbere ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Mu gusoza, turashima uruhare rw'Abanyarwanda n'abafatanyabikorwa bakomeje kugaragaza mu kurengera ibidukikije mu rugamba rw'iterambere rirambye. Dukomereze aho, inzira iracyari ndende. Duhindure imyumvire mu buryo dukoresha indiri z'urusobe rw'ibinyabuzima, cyane cyane ibishanga, imigezi n'ibiyaga kera byafatwaga nk'aho kujugunya imyanda. Dufatanyirize hamwe twiteze imbere kandi dufata neza umutungo kamere w'urusobe rw'ibinyabuzima. Mbifurije kugira umunsi mwiza mpuzamahanga w'ibidukikije. Mugire amahoro.